Byavamo. Reka. Ubundi reka ndamubwire muko ngenda rwa buri gasambaza gusa ngo njye ngo Ibaze rero urundi rubyibushye nkawe. Ariko warubonye? Urundurumwe nawe. Rwamaze. Mfate nka uriya muhungu, sinanagenda nakuvugisha. Ubundi siko muri twese nda n'umwe yari yareba. Ariko ko nanjye yari yavugisha. Ariko ni njye. Game over. Ari guhitamo se? Yahitamo urudodo rungana Reba urundi rungana gutya. Ahubwo wowe bakwicira hamwe, genda umfasha. Eh, mama yangu. Sindakurekura, ndakurekura Mpa naze adusobanurire. Game kuri over. Sheri, ndakwica. Barabuze. Batabura noneho ngo naguharira, yego ye. Murekurane, murekurane, mbabazi. Mbese ya. Ko muri kurwanira imbere y'inzu yacu, muri kurwana mubi? Ko wa muhungu wawe. Muvuge ndagihunga, mufite nyine ikihe kibazo? Byeka amakuru njyewe n'uyu muhungu, yewe naje. Ese ngende umukobwa? Nagiye kureba. Ngende umukobwa? Ariko rero twaje kureba nawe, rero tubivuge. Nyine reka nza nkubwire, njyewe naje nari ngiye kuza hano, manza natekerezaho umushuti wanjye, ndamubwira ati: "Rero hari umuhungu wankundaga, ngiye kuja kubimubwira." Ubibwira nde? Mbibwira nyine umushuti wanjye. Oya. Oya, noneho n'uyu nawe ndamubirindukira, njya kubimubwira ati: "Nanjye rero mfite Bwaruje. uwo ngundaga, urajya kubibwira." Turatandukana, turashorerana, ngiye kureba nsanga aje hano, kandi nanjye ariho nza nigira. Mbese muri make wabimubwiye, nawe akubwira ko ari uwo arajya kureba, none munahuriye aho. Twebwe nyine nawe yavuze ko ari we arajya kureba, njyewe nikomereza gahunda. Nari njya hano. Mwahahuje. Nari njya hano. Twahuje, ahubwo nambwira ukuntu wamenyanye na Ahubwo Shema. mbwira yamenye mbere njyewe. Jamani, Yamenye mbere. uramenye ako kantu ni kabi. Umuhungu wacu, ko ndi kumva mwese mumufitiye Erega ni ikibazo? mwiza. Game Oya. over. Naza noneho. Mwamuzi uriya muhungu ko yakuriye i Kigali, ko abaza Niyo mpamvu aje turi kudusura. kumugwanira, niyo mpamvu turi kumugwanira. Unavugaga n'ibintu bitarimo ngo gagaga. Azaga aje kudusura. Ajya avuga neza ngo abawihi, ariko n'uwanjye. Aravuga ngo ndagukunda, naho kimwe cyo Ngo nawe kugira ngo ibyo wavuze ndagukunda. Nabyumvishe, ibyawe ndabyumvishe, numvishe ukuntu bimeze. Nawe avuga ibyawe, twumve ibinyorosheje muri ibyo byose, mbone muhamagara. Umuhungu ari kuva i Kigali kubera ko yaje i Kigali, aha ni njyewe yahuye nawe. Ndiwihare, ndiwihare. Nanjye reka twisobanure. Ndiwihare kubera ko anyuze no muri gare, nahe hose harimo abantu. Nanjye yanyuzeho aransuhuza, ndamukunda. Aragusuhuza. Ahita nyine ndamubaza: "Mbese uvuye?" Aravuga ngo: "Mvuye i Ngo nanjye Kigali." ndagusuje ngunde. Oya. None kubera ko ni ukuvuga ngo iki ndanwa kizi nibyo kivuga. Nawe ndahagaze, reka Ni uko gusakuza. nkunda, arega arankunda. Ndari reka mbabaze ikibazo kimwe mwese, mwatuje, mbabaze ikibazo muri mwese uko muhagaze hano n'amaguru abiri, ndazi iyo gakomereje niyo gari kujya. You will move out of Hari this n'umwe house. we yari yaganira nawe kubura Ni amasegonda njyewe, ni 30. njyewe. Amasegonda 30. Agararenga n'umunota. Ngenda yigeze kunganiza nuko. Njyewe n'umunota gwararenze. Uraba utari kwihara amazina Agiye aguragaza. kuza bivuge. Ndayo nzi. Agiye kuza bivuge, ntasi mwaraganiye, ndakubwira n'amazina niba yaragukunda. Erega yari afite ikibazo cy'uko agiye gutizogera iwabo. Mve ndi mu nzu, ndi kugira ndi guhereza inkwavu ubwatsi, mwumve hanze imirindi wagananiza abazimu, mwumve abandi bari kubyina. Oya, njye bataba abantu naze. bafashwe n'abahe Naze bazimu. abisobanure, Naze avuge uwo avuge. Ugize ngo Nico gihari. Ko ndimukajye muza mu rugo rw'umuntu, abantu bari mu mirimo Erega zabo. Ese wowe ntibagukunda, uzi ngo ndibazaza? Oya, njyewe bazamanze bajye kubibwira mama, babone baze Ya nyoko babibwire. si nyoko ntuzakunda. Reka muhamagare, muramenye. Wumva. Yaganiriye nawe bwa mbere. Turashize noneho. Ibintu biri byina nk'ibihiriganya nk'ibiki. Uzi ko abahungu babuze, kiri kwifata nk'igiharara kiziba. Nawe zibangura. Nawe se uranyara ngura mu kanya. Ziba. Agaki. Akanywa. Ehe, mbese ngo nta. Oya, ntakanywa kabisi. Bite sheri? Uraho sheri, meze ute? Sheri, bazajya muri aka kuza muri gupfa guhobera. Njyewe warahobera. Ikibazo kimwe. Abantu mugeze hano. Ibibazo birahano ibindi. Biratashe. Njyewe mva ikibazo kiri hano. Wari umeze neza, urabyutse? Uyu mukobwa uramuzi? Muzi se? Amazina yo uragazi? Ntabwo muzi. None uramuzi? Urumvise nibonera nanjye kukoza. Ngo bari kukugwanira, ngo baragushaka, bari kukugwanira. Ntibagwana, bafite icyo bwite. Oya. Reka mundeke nsubire kuyijyana. Ubwo ndabaye umwanzuro arakuba. Ndavuze ngo nimutahe mumvire muve mu mbuga yo mu rugo. Muve mu mbuga yo mu rugo se, muve mu mbuga. Muzongere kugaruka mu mbuga muje kwishakira abagabo. Mugashake mubashakire. Bicucu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Ingoma zose inzererezi ndacakirara ibintu bye byakomeye noneho. Ha. Ntangiye guhinduka ndagatora none. Ha. Uraca ngenda mwaramutse. Komera komera tsayo. Yego yego. Waza se ukicara. Waza ukicara. Ko buraca ngo ubaga muzima, ubaga muzima. Umunsi menya gwabaye ibibazo gusa muri iki gitondo. Undi muzima habaye iki kukubwira ngo uze wicare habaye iki? Ngewe umuntu w'umugabo ndagusuhuje ngo waramutse ngo ngwino wicare, nze nirwe nicaye unyitegereze umunsi numara kugorobeza mukabwibwira ngo haguruka utahe wicaye. Ubundi kera wasuhuzaga umuntu wo kuvuga ngo waza wicare agahita avuga ati waza ukajya. None inzara imaze kubafata abanyarwanda mwese imaze kubageramo ntiwaza ngo ntiwaza ukicara. Majina la Yesu mundebere uyu muntu. Ntibaza Ko ni izi ni imico zacu za kera izi. Umuco gwa waza ukicara ndago gwarari waza ukajya nimba ndabyo bifite uzagira vugisha. Umuco guhari waza ukicara. Ukicara. Ngore Bwakira ugataha. ngore ukuntu uri kungereza uri muri waza ukicara. Ndakunda. Ndakunda ariko uba wicaye tukaganira. Ndakwicara. Mama Bwamara kwiruka Uvuze bukagenda. tuba wicaye ukajya tukaganira se tuganira. Hari ikintu cyo twaganira hari ama business ndakenye nawe urakenye. Mbyutse ndi gukiza indambara z'abantu bari kurwanira mu rugo nawe ngo umuntu w'umubyeyi ngo ninze nicara. Kereza abantu gusa. Ko siko wagira mve ngukereje utubwiye. Uzi ngo ubundi haraho naringiye. Naringiye hano hepfo kwa Rujonjori kuba niyicariye.